ninkuru y'urukundo ishingiye ku kanovo k'urukundo kitwa Everything Everything kagiye hanze mu mwaka 2015 nagatabo k'umwanditsi witwa Nicola Yoon aho nyuma yuko kano gatabo k'urukundo kagiye hanze kakunzwe cyane kugeza ubwo ndetse kanakinwemo filime nayo y'urukundo yaje guhabwa iryo zina Everything Everything aho ino filime yasohotse mu mwaka 2017 ino filime nayo ikaba iri mu zakunzwe cyane ikaza buri hose mu nkuru yacu y'urukundo ya none inkuru ishingiye kuri ako gatabo aho nk'ibisanzwe ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine dutangiriye ku nzu nini ni inzu nziza cyane aho iyo nzu igerageje kuyitemberamo irimo ibintu byinshi kandi byose byiza harimo ibishusho by'ibiti amafoto y'ibiyaga amashyamba ku bikuta ku buryo bw'amafoto mbega urabona yuko ino nzu irimo iragerageza kwirimo yuko ashobora kwiyumva nk'umuntu uri hanze kandi wishimye ino nzu igice kinini cyayo wakwita nk'urukuta rwayo rumwe ni runini cyane rukoze mu kirahure ibyo nabyo ni byakwereka yuko irimo abasha kubona hanze mu buryo bwagutse kandi mu buryo burambuye ino nzu kandi iri ahantu hajya kuba nko ku musozi ariko kandi udakabije ku buryo yirimo abasha kubona ibintu byose hanze amadirishya yayo arimo ibirahuri binini cyane ndetse umuntu yirimo arimo kubasha kubona hanze mu buryo bwagutse hanyuma rero imbere muri ino nzu harimo umukobwa witwa Madi ni umukobwa muto muto w'imibiri yombi ufite imisatsi y'umukara kandi myiza cyane ku mutwe arishimye ariko kandi cyari imwe mu bigaragara Madi afite n'agahinda uyu arabura amasaha make cyane ngo agire isabukuru y'imyaka 18 Madi ni uri muri ino nzu ni umukobwa ukunze kwiganiriza cyane ndetse na kano kanya arimo ariganiriza arimo kwivugisha dutangira rero hano asa nk'urimo kubara inkuru ye ndetse no kwivugaho ati ushobora kumbona muri ino nzu maze nkagutungura cyane nkubwira yuko imyaka mfite 17 yose nta na rimwe nigeze nsohoka muri ino nzu nta nshuti nigeze ngira nta mukunzi nigeze kwiga nigira muri ino nzu kandi byose mbikora hakoreshejwe ikoranabuhanga siporo nzikorera muri ino nzu muratekereza buri munsi ndamutse nsohotse ibyo nabasha gukora ikintu cya mbere nakora najya ku mazi maze nkoga mu nyanja nkumva uko bimera ushobora kwibaza rero ngo impamvu nasohoka muri ino nzu ni iyihe reka nayo nyikubwire ndwaye indwara yitwa severe combined immunodeficiency cyangwa se nanone SCID ini ikaba ari indwara ituma umubiri wanjye ugira ubudahangarwa buke cyane ku buryo ndamutse nsohotse maze nkajya hanze gato cyane nahita mpfa kubera kurwara nahita masiga ubuzima ni indwara idafitwe n'abantu benshi ku isi ariko kandi irakomeye nanjye rero nabaye umwe mu banyamahirwe make cyane barwaye SCID mama wanjye yagerageje uko ashoboye amuza n'abandi bana ku ikoranabuhanga kugira ngo tujye tuganirira kuri Zoom ariko bose barihebye nta n'umwe ufite icyo ashaka kuvuga mbega muri make ni nkaho nibana Madi akomeza agira ati umubiri wanjye ni umunyembaraga nke cyane ku buryo no kwinjira muri ino nzu bisaba yuko ubanza gukaraba bihagije abakoze bino bintu byo kwinjira muri ino nzu ni batatu gusa ni nabo bantu bonyine bazi yuko mbaho abangaba ni mama wanjye akanaba umuganga umudokteri w'umuhanga cyane undi muntu wa kabiri ujya unsura unabizi yuko mbaho ni umunasi uyu nguyu wananyitayeho kuva navuka yitwa Carla uwa gatatu bizi yuko mbaho akanaba inshuti yanjye ni umwana w'uyu munasi witwa Rosa aba bose nibo gusaba abasha kunsura muri ino nzu nta wundi muntu n'umwe uretse no kuza kunsura ahubwo unabizi yuko mbaho Madi akomeza yiganiriza avuga ukuntu ubu n'ubuzima bwe yarebye kuri internet agorwa no kwiyumvisha ko ari bwo arimo kubamo gusa ariko nanone Madi abashima Imana cyane ko byibura ari muzima ndetse akanishimira yuko mama we afite byibura ubushobozi bwo kumwitaho uyu mwana se na musaza we baba barapfuye we na nyina nibo gusa baba basigaye nyine n'uwo munasi hamwe n'umwana w'umunasi we Madi aba afite ibitekerezo byinshi cyane by'uko hanze hameze ndetse kumureba arimo atekereza gutya ni ibintu bigutera kumva ukunze ubuzima uyu mukobwa mu bitekerezo bye byinshi abagira hari aho agera aho maze agatekereza ati ubu ngubu hari umuntu ubasha gusohoka maze akajya hanze agatembera ariko akumva ntabwo anyuzwe n'ubuzima koga bimera gute gutwara imodoka bigenda gute
ese kurira hanze gukora siporo uri hanze byo byose ni gute bikorwa gukundana n'umuntu byagenda bite ngo bimbeho abantu bagize amahirwe yuko byo ngibyo byose byabayeho byagenze bite Madi ibingi byabyibazaga ari mu idirishya reba hanze ndetse ni gutya nyine ubuzima bwe bwari bwubatse kuza imbere y'idirishya arangiza akibaza ibibazo akanagerageza kwisubiza ubundi akava mu idirishya akajya gukomeza gahunda ze zitandukanye aba yambara gusa imyenda y'umweru kandi no myenda bifite ibyuma bimesa kugira ngo itazamwanduza indwara n'imwe kurwara gato cyane byashoboraga gutuma asiga ubuzima ubyibuka rwaye skid ya ndwara ikomeye ituma umuntu agira ubudahangarwa buri hasi cyane undi munsi Madi n'ubundi arimo ariganiriza kuri no nshuro yabonye ibidasanzwe hari indi nzu bari baturanye ino nzu nta bantu bayibagamo mbere gusa kuri no nshuro hari undi muryango usa nkaho ari mushya w'abantu barimo kwimukira muri ino nzu bari baturanye aba bari bamaze gupakira ibintu byabo mu nzu ni inzu yari yegeranye bikomeye nino yo kwa Madi Madi akirimo kureba hanze aba bantu bamaze kwimuka bamaze nyine kwinjira muri iyo nzu yabonye umusore ari kuri skate bya byuma bigira amapine uyu musore yari ayitwaye yishimye cyane ubona arimo kugira ibihe byiza bikomeye Madi ari mu idirishya hejuru yari arimo areba hanze akimubona yarikanze kuko ntabwo yari azi uko hari abandi bantu bashobora kuza guturi naha gusa nanone uno mukobwa yitegereje cyane yo skate yanibaza uburyo atagize amahirwe byibura yo gusohoka ngo agire n'ikintu na kimwe agerageza mu buzima uyu musore rero nawe arimo kugenda kuri skate yarahindukiye maze areba hejuru ahita abona umukobwa arimo kumureba mu idirishya uyu musore yakireba uno mukobwa nawe yahise arekera aho ngaho gutwara maze bombi bararebana batangira no kumwenyura Madi akirimo kwibaza bino Mama we yaparitse hanze ahitaza kandi imibare wasabwaga gukanda kugira ngo ubashe kwinjira muri ino nzu maze mama warinjira mu kugera mu nzu mama we yabanje gukaraba birumvikana uno mukobwa bakeneye isuku idasanzwe cyane agakosa gato cyane kari gutuma hasiga ubuzima amaze kugera mu nzu mama we yaje yishimiye umukobwa akirimo kureba hanze ariwe wa musore Mazi mama Madi ahita aririmbira umukobwa wati isabukuru nziza y'imyaka 18 umwana yarishimye ndetse anashima mama we cyane gusa kurundi ruhande yarashimishijwe nuko abonye abaturanye byibura bwa mbere mu buzima bwe yarabonye abandi bantu batandukanye n'abasanzwe abona Madi yahise atangira gutekereza uburyo ku myaka ye 18 amaze kuzuza nyine yaza kuba ari nk'abandi bantu bose atarwaye muri rusange yari kuba babaye umuntu mukuru kandi ugomba kwifatira imyanzuro Nyina amubona arimo atekereza cyane yagiye kure gusa ntagire byinshi amubaza nyina n'umudokteri uvura abantu arabizi yuko ibihe umwana we yabayemo kuva avutse atari ibihe byoroshye na gato kuri we umunsi wakomeje kugenda neza cyane nuko ari ku masaha y'ikigoroba mama Madi ndetse na Madi barimo baravugana urugi rwarasonye gusona ku rugi byari bisobanuye yuko n'umubyeyi ari buze kujya gufungura kuko nta bantu bajyaga bapfa kwinjira muri ino nzu mama Madi yahise ahaguruka agiye kureba ukomanze afite n'impungenge nyinshi yibaza umuntu waba ukomanze kino gihe ino nzu ibifite ikoranabuhanga rikomeye nyina yabanje kureba bano bantu baje abarebera muri kamera maze abona ni abantu babiri aba ni umusore ndetse n'umukobwa baje bafite keke bisa nk'aho bayizanye muri ino nzu mama Madi akimara gufungura ahita abona ni umukobwa ndetse n'umusore uyu mubyeyi akimara kubafungurira arabasuhuza uyu musore ahita asuhuza mama Madi yarangiza akamubwira ati nitwa Oli Oli bakimara kumufungurira nyine batekereza yuko agiye kwinjira nibisanzwe yuko iyo umuntu amaze kugufungurira utekereza yuko ugiye kwinjira gusa mama Madi yamufatiye ku ruhande ati rikareka ntabwo wakwinjira ahubwo murashaka iki Mushiki wa Oli bari bari kumwe yahise abwira mama Madati turabaturanye banyu bashyashya rero iyo twimukiye ahantu mama wacu akora keke yo kwibwira abaturanye rero yaraduhaye ingi kugira ngo tuyizane hano maze tumenyane mumenye uko mwagize abaturanye bashya mama Madi umeze nk'ufite ubwoba bw'uko bano bantu bashobora kubona umukobwa we ahita bashimira cyane ati mushimire mama wanyu ariko ino keke ntabwo yakwinjira hano murakoze cyane
abagiye neza gufunga umuryango ariko kandi Oli arimo amwenyura ati ukubera iki mutareka ngo twinjire kandi keke kuki mutayifata none se ahubwo wa mukobwa wa hano yagiye hehe yavuze bino ari nako arimo areba imbere bitera ubwoba bwinshi cyane mama Madi akikanga yibaza uburyo uno musore yaba yabonye umukobwa we ubwo kurundi ruhande Madi nawe yari yagiye imbere gato byose arimo kubirebera muri kamera arimo arareba abantu baje Madi yongiye kubona wa musore yabonye kuri skate ari kumwe na mushiki we bazanye keke ariko mama wabo yabyanze Madi arimo amwenyura areba uno mushiki na musaza arabishimira bikomeye mushiki wa Oli yarebye musaza we maze ahita yibaza ati niyo mpamvu waje hano ndakuzi ntabwo waje hano iyo utabonye umukobwa nyina wa Madi ahita yikanga akagira ubwoba bwinshi acyumva Oli yavuze umukobwa we nuko agahita afunga umuryango vuba cyane yinjiye ubona ameze nk'ugiye kwiruka kuri uyu mubyeyi yaribajije umwana wanjye narize ikintu gihe cyose ibi bibazo by'uno musore uje hano hantu aje kumureba bano baturanye bashya koko bizagenda bite ngo bave hano uyu mubyeyi agira impungenge nyinshi ati umwana wanjye ubu nibagiye kumuteza ibibazo nyina yinjira abwira umukobwa w'ibyabo bantu bari baje aba bakomeza baganira madariko abarimo gutekereza uko yiboneye wa musore wa undi wazanye keke akanibuka ndetse uburyo baribanye Madi noneho wanibuka yuko hari icyumba kireba kuri iriya nzu cy'abantu baturanye babo bashya maze ikintu gihe arimo kureba filime na mama we ahita ajya mu cyumba asa nk'utegereje yuko hari umuntu ari buze kuza kubona hirya ku nzu y'abaturanye ibyo koko ni nako bihita bigenda Madi akiri mu cyumba cye ahita atungurwa no kureba mu kindi cyumba biba biteganye harimo umusore wa wundi nyine Oli waruviye gutanga keke ariko kandi mama wabo akayanga Oli nawe abageze ahangaha iwabo maze mu kureba mu idirishya agahita ahuza amaso n'uno mukobwa uyu musore akoresheje ibimenyetso wasomesha umunwa abwira Madi ati hi undi nawe ahita abigenza gutyo ati hi bakirimo kureba n'abaseka nyina ahita ahamagara umukobwa we maze bagakomeza kureba filime Oli aramwenyura cyane neza akanishimira uno mukobwa ariko akomeza yibaza niki cyatumye mama we yanga yuko twinjira kuki no mukobwa kuva twakwimukira hano nana rimwe arasohoka byaba ari amahoro gusa Madi we mu buzima bwe bwose aba yishimiye cyane abantu baturanye ubyibuke n'abandi bantu kuva yaza kuba muri ino nzu yigeze ahura cyangwa se ngo aturane nabo umunsi ukurikira mu masaha n'ubundi y'ijoro Oli mu kugera iwabo icyumba cye kiba kirebana neza neza naho Madi aba akunze kuba ari ahangaha rero ni nkaho wavuga yuko ibyumba byabo byarebanaga uyu agaruka mu cyumba cye maze akareba mu idirishya asa nk'uwifuza kureba wa musore Madi nawe aba ari nkaho ategereje Oli maze n'umukobwa nawe akaza kureba mu birahure by'inzu ye Oli nanone urimo nyine kubireba mu idirishya ari mu cyumba cyiyongiye gusuhuza Madi ati hi Madi nawe uburi hino nawe yishimye cyane mu idirishya ati hi Oli ahita ashaka ikaramu n'urupapuro akandikira uno mukobwa atumeze neza Madi aramubwira ati yes ariko kandi nyine akoresheje ibimenyetso umusore abarimo gusoma amagambo ku munwa w'umukobwa nyine ntabwo wabegeranye uretse kurebana buri wese ari mu cyumba cye n'undi ari mu cyumba cye barimo kurebanira mu idirishya Oli ahita agira igitekerezo maze agafata urupapuro akandikaho nimero ze za telefone Madi nawe ahita yibuka yuko yahawe telefone ku isabukuru y'amavuko y'imyaka 18 aha ahita agenda akayizana maze bagatangira kwandikirana Oli atangira asa nk'utebya maze akabaza uno mukobwa ikibazo afitiye amatsiko menshi ati niriye kusa wakoze ryatumye mama wawe agufungirana mu nzu akananga yuko tugusuhuza Madi araseka akamwenyura maze akamusobanurira yuko afite indwara yitwa severe combined immunodeficiency cyangwa se SCID akamubwira yuko ari indwara itatuma asohoka korera asohotse yapfa yamubwiye byose harimo nk'uburyo nyine ari we musore wambira abonye bakanaganira ku bundi ibyo ngibyo yibona muri za filime amubwira uburyo yishimiye kugira inshuti n'ibindi Oli akimara kumva ubwo burwayi bwa Madi asa nk'uwikanze ariko kandi nanone akababara akababazwa cyane n'ijambo aba yakoresheje abaza Madi indwara ye gusa
ahita ashimishwa no kubona uno mukobwa asa nk'uwamaze kwiyakira ahubwo yishimye ndetse bitanagize icyo bimutwaye namba. Oli ahita atwarwa cyane n'ibyishimo Madi yari afite, arimo arandika byinshi ku buzima bwe, aramwitegereza ukabona biramunyuze ndetse biramushimishije bikomeye. Bando bombi bakomeje kuganira no kuvugana ndetse no kwibwirana birambuye amasaha yarabatwaye, maze babona bugiye kubakiraho barasezerana kuri telefone buri wese ajya kuryama. Banombo ku minsi yakomeje kugenda ihita, byagiye biba byiza cyane kuri bo, umubano wabo ugenda ukura cyane umunsi ku wundi, byaje kugiraho babi inshuti zikomeye ziziranye cyane za zindi zihora ariko nyine mu by'ukuri zitari zahura. Ahubwo babonaniraga mu idirishya naho byinshi babiganiriraga. Umunsi umwe Madi aba amaze iminsi yishimye bigaragara, aba arimo kureba muri mashine, arimo kureba kuri email niba hari ikintu Oli yaba yamwandikiye, aba yishimye ku rwego rwo hejuru. Aha rero umukozi wo mu rugo ubumwitaho akana umunasi wa Madi araza akegera uno mukobwa abafata nk'umwana we, maze yarangiza akamuseka cyane ati niki urimo kureba muri mashine yawe. Madi ahita yifunga vuba cyane ati oya ntacyo. Uyu mubyeyi areba Madi ati nibiki urimo kuba mu buzima bwayo ko wahindutse bidasanzwe. Uyu mukobwa abanza gushaka kubeshya ariko kandi akavugisha ukuri ati nuriya musore. Uyu munasi Kara ahita abwira uno mukobwa ati maze iminsi mbibona usigaye warishimye cyane, gusa reka nkwibutse kutajandika umutima wawe mu bikorwa by'urukundo, kurabizi yuko bitakunda byaza kubabaza, nabwo ariko buri kintu cyose twifuje tubasha kukibona. Madi areba uno munasi ati ariko byakunda. Nasi Kara ati nibiki byakunda Madi? Madi ati byakunda ndabizi, byakunda ndabizi yuko ubishatse yaza hano tukarebana byibura nkamubona amaso ku maso atari mu idirishya buri munsi. Carla itabwira uno mukobwa ati ibyo ntabwo byakunda na gake. Madi akomeza yinginga uno munasi ati wambabariye ukazareka wola kinjira muri ino nzu tuzabihisha mama, ndashaka kumureba twegeranye atari mu birahure kuko ni nkaho ari inshuti yanjye magara ariko tutahuye kenshi, tuzamuye imiti yose ikiza imyanda, ntabwo azanyegera cyane kandi azinjira rimwe gusa. Carla abanza kubyanga ariko kandi Madi akamwinginga bikomeye. Carla ubwe nk'umubyeyi w'umunyampuhwe none unafite nawe umwana w'umukobwa ibingi barabyumva, ize atangira kwibaza icyo azabikoraho, gusa ntabwo ahita agisubiza uno mwana muri kano kanya, aramubwira ati tuzareba. Uyu munasi abakora maze yarangiza agataha, ntabwo aba ari umuntu ubukora aba muri runo rugo. Ubwo uko ataha yarangiza akareba uko umukobwa we yitwara ndetse n'inshuti agira, ibingibi bimutera gutekereza cyane ku byo Madi yamusabye. Madi nawe abakomeje kenshi kumara igihe kinini avugana kuri telefoni na Oli. Undi munsi barimo baraganira amasaha menshi dore kuba yamaraga kuri telefone, Oli amubwira inkuru ye yose ndetse n'impamvu akunze kuba ari mu rugo. Uyu musore abwira uno mukobwa uburyo mama we ahora akubitwa na se korera ahora hafi kugira ngo mama we atazagira icyaba, amubwira kandi uburyo kuba hari maze bakaganira ari ibintu bimushimisha kandi ko ariwe muntu wa mbere abashije kwisanzuraho, maze akamubwira ukuri kose bigeze hano hantu, uburyo wabarebana buri wese ari mu nzu ye barimo kurebana biciye mu idirishya bimara igihe kinini cyane bakagiraho ibitekerezo byabo bigera kure. Muri kuno kurebana kwabo buri umwe arishima yiyumvisha yuko nubwo batarahura ngo babe bari kumwe byibura mu nzu imwe ariko kandi baziranye bihagije. Uno musore undi munsi ajya mu idirishya maze agatera utubuye ku idirishya aho Madi arimo kwandika. Uyu mukobwa arabyuka maze bose bagahagarara begeranye ikirahure gusa cya kindi kimeze nk'urukuta aricyo kiri hagati yabo. Oli abaza Madi ibara ry'amaso ye umukobwa karimubwira. Oli ahita amubwira aturi mwiza cyane byihariye kandi bitangaje. Uyu mukobwa arishima, nibwo bwa mbere babwiwe n'umusore yuko ari mwiza, noneho umusore nka Oli uretse no kubimubwira ahubwo ni nabwo bwa mbere bagize umusore azi mu buzima bwe ndetse bakanamicuti kugeza hano. Madi anyurwa na kuno kuri kuno musore
uyu mukobwa kandi abamaze kwishimira bikomeye kuba ari hafi ya Oli Oli nawe ni gutyo babiri bose babameze nk'abantu bamaze imyaka myinshi baziranye. Irindi joro Madi abari mu kindi cyumba basanzwe yigiramo maze umuntu agatera utubiye ku kirahure. Uyu mukobwa ahita asohoka muri kino cyumba maze nanone akagenda akegera ikirahure aho Oli abahagaze hanze. Oli ahita yikonekta kuri Bluetooth ya Madi maze agahita ashyiramo indirimbo nziza cyane y'urukundo. Aba batangira kuyumva. Uyu mukobwa abafite umutwe utekereza ibintu byinshi, atangira gutekereza bari kumwe, nyakuba bari kumwe, agatangira kwibaza uko byaba biri aramutse afite uburenganzira bwose yifuza. Oli nawe atangira gutekereza ari kumwe n'uyu mukobwa byashobotse yuko byibura bahura, yarangiza byibura akamuhobera. Oli abona yuko umukobwa ari kure maze agakumanga nanone kukiraho uramubwira ati ndashaka ko wibuka yuko ndi hano. Aba bahise batangira gusanga ababyinana ariko nyine hagati yabo umwe yari ari hanze undi ari imbere mu nzu. Umunsi wakurikiye Madi amaze iminsi myinshi yishimye ubona anezerewe bikomeye mu maso. Carla wa mubyeyi w'umunasi ukunze kuba ari kumwe na Madi yaraje mu nzu maze arangije abwira uno mukobwa mu masaha ya kare ati namubwiye yuko uno munsi uri buze kuza kuba uri ku ruhande rwawe nawe ari ku rundi ruhande hirya cyane. Madi yikanzemo anishimye cyane ati uvuze nguki? Carla ati nibyo rwose Oli yaje ari muri ino nzu ibyo wambwiye nabikoze. Umukobwa yarishimye bisa nko kwenda kurira ahita ashimira uno munasi afite ikiniga cyinshi mu maso maze ahita agenda ahindura imyenda yambara neza cyane ahita asohoka mu cyumba aza kureba inshuti ye magara bari bamaze iminsi bavugana kuri telefone baribana ku nshuro ya mbere bari mu nzu imwe. Oli nawe ku ruhande rwe kubona uno mukobwa amaso ku maso byaramurenze kuko yarabizi yuko atemerewe kumukoraho ahubwo no kumwegera kino gihe ntabwo byari byemewe. Oli yabuze icyo akora yifata mu maso biramurenga yifata ku maboko maze kano gakumu yari yambaye atangira kukavana amasa nk'ushaka guhobera uno mukobwa birangira akajugunye hasi maze yibuka yuko bitemewe kumuhobera. Oli yarebanye Madi amaso y'impuhwe n'urukundo maze batangira kuganira batangiye kuvugana maze Madi abwira Oli ati ndabona kukureba amaso ku maso ari byiza cyane. Oli atebya ati abakobwa barabimbwira bambwira yuko kumbona amaso ku maso ari byo byiza cyane kurenza kumbona ndi hirya cyane nko mu idirishya. Madi yarasetse maze baricara buri umwe yicara mu ntebe n'undi yicara mu yindi batangira kuvugana. Nasi Carla igihe yabahaye cyarageze maze Oli afata inzira arataha. Oli nyina amaze gusezera uno mukobwa yarishimye cyane anashimira Carla kubwo kwemera yuko Oli yinjira. Uyu munasi yahise abwira uno mwana w'umukobwa ati imyaka umaze muri ino nzu uburyo witwaye ugakora ibyo wasabwaga byose nta kintu na kimwe wishe ukwiriye byibura ikintu kimwe mu buzima ati ikintu cyose nzabona yuko nakora ariko kandi nikikwicira ubuzima icyo ngicyo nzagikora. Oli ndetse na Madi bano bakomeje kuvugana ndetse wabonaga yuko bomba amarangamutima ari menshi cyane kuri buri umwe. Madi undi munsi ari kuri telefoni na Oli bari barimo baravugana. Uyu mukobwa yabwiye uno musore ati kuwa kabiri Carla afite konji kandi na mama azakora umunsi wose azakora mu gitondo na nijoro warebye ukuntu twakwiba hanyuma ukongera ukaza kundeba niba ntacyo byagutwara. Oli amubaza niba yabitekerejeho neza ariko kandi aba yivugisha yarakumbiye cyane uno mukobwa byarangiye uno munsi bawemeje maze biyemeza kuzahura. Oli akiba akaza muri ino nzu aje kureba uno mukobwa utari wemerewe gusohoka na rimwe kubwo uburwayi bwa skid yari afite. Kwa kabiri byarageze kuri wa munsi Carla aba atari buze kuza gukora ari nawo munsi nyina aba ari buze kuza kwirirwa ku kazi. Oli yaraje maze Madi aramufungurira baratangiye baraganira ubona basanga bafite amasoni bamara amasaha menshi gusa uko igihe cyagiye gishira bakomeje kugenda bisanzura naho bikomeye. Oli
yagerageje gushaka kwegera uno mukobwa ariko kandi umukobwa akabyibuka yuko bitemewe kumwegera Ori nawe akibuka yuko kwegera uno mukobwa bitemewe maze bagerageza kubanza kubirwanya mu minota ya mbere barongi bagerageza kutegerana ariko kandi uko bakomezaga kubirwanya byasaga nk'aho imbaraga kuri bo zimeze nka rukuruzi hagati yabo zirimo ziragenda zibarusha ubushobozi aba basanze begeranye cyane ndetse ahubwo batangira no gusomana uyu munsi byari ku nshuro ya mbere y'amadi mu buzima ariko kandi yanagize ubwoba atekereza yuko ibyo hari ingaruka biri buze kuza kugira ku buzima bwe nta kibazo yagize undi munsi wakurikiye Madi ari mu idirishya yagiye kumva yumva induru hanze Oli yamusabye imbabazi ariko kandi Madi aramubwira ati oya nta kibazo ndizera yuko ntacyo ndi buze kuza kuba undi munsi Madi ari mu cyumba cye kandi ndetse na nyina bose bari mu rugo uyu mukobwa yagiye kumva yumva induru nyinshi cyane hanze uyu mukobwa yari rukanze maze ajya kureba mu idirishya arimo kureba hano mu idirishya agiye kubona abona Oli arimo arakubitwa iki nyinshi arimo arakubitwa na sumubyara Madi yakirimo kubireba yagize ubwoba bwinshi ati Oli baramwishe barimo baramukubita papa arimo kumukubita yagize ubwoba ndetse atangira no kurira Oli hano hanze ntabwo yarazi uko Madi arimo aramureba akomeza abwira se kureka guhora kubita nyina ibyo nibyo byabyaye izino nduru zari ziteye ubwoba bwinshi cyane Madi aka kanya Oli yakomeje gukubitwa maze Madi mukubireba biramurenga ahita aba nk'uyibagiwe yuko arwaye maze agenda yiruka ahita kandi yamibare vuba cyane yamibare ituma umuntu abasha gusohoka mu nzu ahita agenda asohoka yagiye yerekeza aho se wa Oli ndetse na Oli bari barimo baratonganira uyu mukobwa akigera imbere ya Oli Ola kimubona ari hanze yari ikanze kuko nibwo bwa mbere yarasohotse mu buzima bwe Madi n'igihunga cyinshi atumeze neza Oli umusore ati ahubwo umeze neza byibukura rwaye Madi mama wa Madi wari uri mu nzu yarafite igihunga cyinshi n'ubwoba ndetse atangiye no kurira yibaza ibibaye ku mwana we Madi akimara kumva Oli yamwibutsa yuko arwaye koko yahise abyibuka maze kano kanya ahita yongera yiruka arongera asubira mu nzu mama we ibingibi byaramurenze aratitira atangira no kurira agize ubwoba ubwo umubyeyi wese agira atekereza yuko umwana we agiye guhita apfa Madi akimara kwinjira mu nzu uyu mubyeyi we yaramubwiye ati mwana wanjye ni ibiki bibaye bitumye usohoka ni nkaho nyina yari yiteguye yuko umwana we agiye guhita apfa muri kano kanya urabyibuka n'umuganga n'umudokotere uvura abantu mama Madi byaramurenze maze abwira Madi ati ndabyumva ni ibibazo bikomeye kubona umwana arimo arakubitwa na se kandi na mukanya amaze gukubita nyina ariko kandi Madi ntabwo ibibazo byose byo kwisa ugomba kubimenya ntabwo bari abantu bazi n'abaturanyi baje ntabwo ibibazo byabo bitureba nyamara Madi uburyo yarebye nyina byahise byereka uno mubyeyi yuko bari abantu abo ngabo barimo kwita abaturanyi bari aho atari ibintu biri aho ngaho bisanzwe ku mwana we mama Madi byahise bimuyobera maze yicaza umwana we aramubwira ati kuba uno munsi usohotse maze ntugire icyo uba ni amahirwe ugize kandi ni amahirwe atabaho kenshi ndagira ngo nkwibutse ubukanabwira indwara yawe yamubwiye byose uko byakabaye umwana kandi nawe yari abizi ahubwo yari atwawe n'amarangamutima atari azi neza uko byifashe yumvise nyina anamusaba imbabazi ati ntabwo bizongera ku ruhande rwa Madina ubwe yari ikanze ibintu yari akoze yatangiye kwibaza ahantu akuye imbaraga zimuteye gukora kino kintu ikintu yaramaze iyo myaka yose y'ubuzima bwe ataragerageje na rimwe uyu mubyeyi we nawe ibindi byo yarimo yibaza akora amasuku uyu mubyeyi akirimo gukora n'amasuku yahisabwa ku gakomo atarasanzwe azi ni ka gakomo Oli yataye muri ino nzu ubwo yinjiraga aje guhura na Madi ku nshuro ya mbere ni inzu ibihoramo isuku idasanzwe kuburyo akantu kose nk'akano gakomo kaba kaboneka yuko ari gashya cyane uko kaba kangana kose kuba kari muri ino nzu byeretse nyina wa Madi yuko hari umuntu winjiye muri ino nzu kano gakomo nyina wa Madi akikabona yese amenye yuko byanze bikunze uyu mwana washobora kuba ari mu rukundo yarababaye bikomeye maze atenguha no kumva yuko hari undi muntu waje muri ino nzu
yatangiye gutekereza uko umwana we yabagiye gupfa anibaza ubwo buryo Carla yaba yararetse Holly maze akinjira muri nonzo yahise afata umwanzuro wo kumwirukana ataho kugira ngo mbure umwana wanjye nakwirukana ukabura akazi iminsi yakurikiye mama Madia azaniye umukobwa w'umuntu umukanira bikomeye banamwatse telefone connection mu nzu bayivanaho maze n'umubyeyi yabwira umwana we yuko agiye kubaho nta connection nta telefone ndetse arangije aramubwira ati ndabyumva byashoboka yuko ufite ibyiyumvo runaka kuri uriya musore kandi birumvikana ugendeye ku myaka yawe ariko umwana wanjye reka nkubwize ukuri urabizi ndagukunda nta nubwo nkwifuriza ikintu kibi na kimwe ariko gukundana n'umuntu muzima w'urwaye indwara ikomeye nka gutya nta kindi byazabyara uretse agahinda no kubabara reka ngusabe wibagirwe Holly mu buzima bwawe umutekereze nk'ikintu cyabaye mu buzima ariko kandi kigomba kugira iherezo ati kandi impamvu wamukunze nuko utegeze ugira amahirwe yo kubona abandi bantu ubu hano haje n'abandi basore byashoboka yuko wabakunda Madi yabwiye nyina ati rwose ntabwo ndi kuvuga ngo ndamukunda ariko nishimira kuba ari inshuti yanjye kandi abo bakobwa abandi nubwo waba hari nta kibazo mama Madi yaramwangiye aramubwira ati umwanzuro wafashwe nuko nguko bimeze Madi umunsi wakurikiye uwo wamwatseho telefone yagiye mu kirahure mu cyumba cye nk'ibisanzwe arimo kureba niba Holly ari buze kuza mu kindi cyumba cye maze bakongera bakabonana Holly koko yaraje maze abona umukobwa ariko abona nta telefone afite yamenye yuko nyine ari igihano nyina yamuhaye yahise afata ikaramu maze aramwandikira aramubaza ngo umeze neza bombi bakoresheje ibimenyetso Madi yaramusubije ati meze neza Holly yongeye kumubaza kino kibazo maze Madi kuri noncuro wazenga amarira mu maso ariko kandi yihagararaho ati nta kibazo uyu musore yarishimye maze afata ikaramu nanone n'urupapuro aramwandikira ati umukobwa w'intwari cyane nubwo asotse bitemewe ariko ndagushimira yuko wagerageje kuntabara bombi barasezeranye maze bajya kuryama mu bintu Holly abazi neza yuko madakunda harimo inyanja mu gitondo yamuzaniye amafoto menshi cyane y'amazi maze yashyira kuri cya gikuta kibonerana maze umukobwa abyutse abyuka bireba biba bisa nkaho Holly arimo arashimisha Madi mu buryo bwose bushoboka amwereka yuko yamuhaye agaciro umunsi umwe ari nijoro Madi yibajije icyo abereyeho yaratekereje ati n'ubundi byanze bikunze nzapfa yibutse ukuntu akunda inyanja ariko akaba atemerewe gusohoka yarebye uburyo Carla yirukanwe ari uburyo ashaka kubona ibintu byose bikorwa ariko kandi bikaba bitarakunze kubera iyo ndwara maze arangije aravuga ati niba byakunda yuko nshobora gusohoka rimwe simpfe ndabizi yuko Imana yabyemera nkaba nasohoka kabiri kandi simpfe Madi ati ikindi kandi niyo napfa byibura naba narabayeho ubuzima bwiza ibingibi nkwiriye kubigerageza yafashe ikaramu arangije yandika ibaruwa ndende maze araryama ari mu gitondo mama wamaze kujya ku kazi ino baruwa Madi yayisize ku meza atangira urugendo rwo gusa nk'usohoka ajya hanze ino baruwa yari yanditseho amagambo agira ati mubyeyi wanjye urinjiye ariko ntabwo urimo kumbona mu nzu ndabizi yuko ugize ubwoba ndagiye ntabwo mbizi yuko nzagaruka ndi muzima cyangwa se niba nzapfa ariko ndashaka kugushimira ndashaka kukubwira yuko wabaye umubyeyi ukanaba umuganga ukaba umurwaza wabaye ikirenze cyane kumbera mama urampangayikira ndabizi urankunda kandi nanjye nuko ndabizi ko ubizi ko ngukunda mama rero ndashaka kugusaba yuko ikiri buze kuza kuba cyose utagomba guhangayika kuko niyo napfa ndaba mpfuye ndi gukora ibintu nkunda ndaba mpfuye ndi gukora ibintu bitandukanye no gupfa mpfungiranye mu nzu kandi n'ubundi nasohoka cyangwa se nagumamo n'ubundi bizarangira mpfuye ndagukunda cyane ndishimye ko wabaye umubyeyi wanjye kandi ndi umunyamahirwe ko navukiye mu biganza byawe ndasohotse ntuzanshakishe nintapfa nzagaruka ndi muzima urangiza kuyisoma yamaze gupakira ibintu bye byose anafite amatika abiri y'indege aba yaraguze online kuko nyine imyaka aba yujuje ahita asohoka mu nzu agenda afite ubwoba yerekeza ku nzu y'abaturanye Holly aba ari ku modoka ye ahagaze hanze akibona n'umukobwa yaje amubaza aho ari kujya Holly aba afite ubwoba bwinshi cyane
Madi yaraje maze abwira Oli ati wimbaza aho ndi kujya ahubwo ibaze ngo nge nawe tugiye he. Oli ati Madi wabaye iki? Madi ati none hagira vuba afata ibintu byawe byibanze naguze tike ebyiri z'indege tugiye Hawaii kandi tuzamara iminsi. Oli ati uburwayi se wakize? Madi ahitabwira n'umusore ati gira vuba tugende dushobora kuba tudafite igihe kinini kandi niyo napfa ndi kumwe nawe nta kibazo. Uri biramurenga agahita atekereza yuko n'umukobwa ibyaba byamubayeho byose atagomba kumutererana kuko nyine yamwizeye mu bigaragara anafite amatika abiri y'indege. Yahise abwira mushiki we kwita kuri nyina muri ino minsi nyine agiye kuba agiye. Mushiki we arabyemera. Oli yakije imodoka maze baragenda. Nibwo bwa mbere n'umukobwa yari agiye mu modoka atangira kubona ibiti bigenda. Yabajije Oli ati urimo kugenda wihuta? Umusore ati ndi kugenda gahoro cyane ntwaye bisanzwe. Madi ati twara wihuta cyane numva uko biba bimeze. Umusore ibyo ngibyo yarabikoze. Madi yarishimye cyane maze bwa mbere mu buzima bwe yatangira kubona abantu benshi barimo baragenda mu muhanda arimo kubabona amaso ku maso, kubona abana n'ababyeyi abantu bari mu muhanda bagenda. Ibi ngibi byari ibintu bidasanzwe cyane mu maso ye. Oli yanyuzagamo akamureba mu maso ari uburyo yishimiye agatwarwa cyane. Mu gihe gitoya bari bageze ku kibuga cy'indege. Madi yari afite umunezero udasanzwe ku maso kuva ku bintu ubwo yiboneraga muri filime kugeza kuko arimo kwibona amaso ku maso yabonaga ari nk'inzozi ze zirimo kuba impamo. Oli wari ufite ubwoba bw'uko n'umukobwa yagira ikibazo kuri ino nshuro noneho byageze abatangira kwishimana nawe yumva yuko ubuzima bugomba kugenda neza byanze bikunze. Aba bombi bagiye mu ndege byari inshuro ya mbere kuri uno mukobwa. Bamaze kugera aho bari bagiye Madi yinjiye muri shop maze atangira kugura imyenda yo kujyana mu mazi atangira no kuyigera. Yari aberewe cyane ukanongeraho kwishima. Nibwo bwa mbere yari yibonye muri no sura. Oli ndetse n'uyu mukobwa bahise berekeza ku nyanja. Oli yatangiye kwigisha Madi koga. Uno mukobwa byaramurenze ashaka kurira agira ikiniga kigaragara. Yari yishimye bikomeye. Oli yakomeje kumuba hafi bidasanzwe. Ubwo ku rundi ruhande mama wa Madi yavuye ku kazi yaraje abura umwana agira ubwoba ariko kandi mu kumubura yarikanze. Ubwo yabonaga ibaruwa ya Madi iri kuri ayo meza yaraje arayisoma atangira gutitira cyane no kwikanga yibaza niba umwana we nawe agiye gupfa. Ati ni gute umugabo wanjye akanaba se wawe yapfuye hamwe n'umwana wacu none n'umwana nsigaranye akaba agiye gupfa? Ibi byaramurenze bimutera ubwoba atigeze atekereza yuko yagira na rimwe mu buzima. Yagiye kwa Oli arabaza ariko bamubwira yuko batazaho abana bagiye. Madi ndetse na Oli baroze. Madi asimbuka ahantu aratembera aganira n'abantu bashya mu buzima. Kucuramire byasaga nk'aho ari umuntu ufunguwe byari ibintu bidasanzwe cyane kuri we. Gusa yanyuzagamo akagira ubwoba. Skid yarakirwaye muri kano kanya yarabizi yuko ntawe yagiye. Oli ndetse na Madi bagiye hirya maze batangira kuganira. Iki gihe byari bimaze kwira izuba ryarenze. Oli yatangiye kuganira ku nkuru y'umuryango we uburyo mama we adatandukana na se kandi sahora mukubita. Uyu musore ati mama wanjye muramubaza impamvu adashobora gutandukana na papa ariko arambwira ngo urukundo ni ikintu kidasanzwe gikoresha abantu ibintu byihariye. Madi akimara kumva iryo jambo yahise abaza Oli ati ibyo ngibyo ni gutyo byizera se nawe? Oli yahise afata kino kibazo ahita ashaka kukikuraho maze nawe akibaza Madi ati ahubwo urabyizera? Ati kandi utekereza iki ku rukundo? Madi yahise abwira uno musore ati urukundo ni ikintu gikomeye cyane kandi ni ikintu cy'agaciro cyane. Reba nk'ubu ndi hano ikiri bube ku buzima bwanjye ntabwo nkizi. Sinzi niba ndi buze kuza gupfa, sinzi niba ndi na muzima ariko ndi hano ntekanye kuko mbizi ko ndi kumwe nawe. Oli yahise abaza Madi ati uri kuvuga gutyo urankunda? Madi ahita yikanga aba yumvise yuko avuze yuko akunda Oli maze agahita ahaguruka ashaka kwisobanura ati oya ntabwo ari ibyo nari nshatse kuvuga. Oli ahita amwenyura agahita ahaguruka maze ahita afata n'umukobwa ataravuga byinshi ati ndagukunda cyane Madi.
madienze kurira bwa mbere mu buzima bw'umusara mubwiye uko amukunda bano bombi batangiye gusomana urukundo ruba rwici cyane mu maso yabo madi mu mutima ati niyo napfa nta kibazo ndishimye cyane kuri no curo ijoro rigeze bagiye gusangira berekezaho bagombaga kurara anga bagombaga kurara byari uburiri umwe bari bashashe Oli ndetse na Madi bombi binjiye mu buriri bagerageje kuryama ariko kandi buri umwe yari afite ibindi arimo gutekereza ntabwo umutima wari uraha aba bari bamaze igihe baziranye bari baracanye muri byinshi bari barasomanye none ikirenze kuri ibyo bari bamaze kwemeranya yuko bakundana mbere yo kuryama Oli na Madi bararebanye uko kurebana kwabo ni nk'ari ko kuvugana gukomeye cyane kuri bo kurenza n'amagambo yayisahaguruka ava mu buriri hanyuma araza yigera uno mukobwa yamurebye mu maso amufashe ku matama yasaga nk'umubaza niba yiteguye ibyaza kuza kuba byose Madina we yararimo aramureba asa nk'umubwira ati nta kindi gihe nigeze numva niteguye kurenza uno munsi Oli yafunguye ikanzu y'uno mukobwa amaze amujyana ku buriri aba bombi batangiye gusomana bahita banakomerezaho n'ibindi umukobwa ubuzima bwose atigeze amenya yabumenye muri kino gihe gupfa kuri we kuri no nshuro nta kintu kinini byari kuba bivuze yari gupfa yishimye aba bakomeje urukundo rwabo rino joro ryose bari maze baganira Madi yatunguwe no gusanga ari muzima yarazi ko hari ari ubyuke yapfuye Oli nawe byagenze gutyo ariko ni nk'aho atari yasinziriye yari yarayarebe uno mukobwa aba batangiye kuvugana ndetse Madi aranabyuka uyu mukobwa ariko akimara kubyuka yatangiye kuzungera ibintu byaramuyobeye akirimo kubitekereza ako kanya yahise yikubita hasi mu kwitura hasi Oli yaje yihuta ahita muterura itamagara ambiransi ambiransi itihagera bahita mwerekeza kwa muganga aka kanya mama wa Madina we yahise ahagera Oli yarafite ubwoba bwinshi atangira no kwishinja amakosa yuko ibyo byose yaba yabigizemo uruhare ariko kandi Madi yari yamubujije yamubwiye yuko ibyabaye byose ari ubwe wabyikoreye kandi ku bushake bwe nyuma y'igihe uno mukobwa yatangiye koroherwa ndetse bamufata ibizamini arangije arataha abaganga bababwiye ko bazamuha ibisubizo mu minsi mikiri imbere mama we nabwo yamubwiye nabi na gato bamaze kugera mu rugo ahubwo yamubwiye yuko yabonye isomo anamubwira yuko ari umunyamahirwe ukomeye ko ndetse iyo biza kuba ibindi bindi yari no kuhapfira Madi yaratekereje cyane yibaza uko ubuzima bwe buri yatekereje kuri Oli ati ndi kwikunda cyane kuba ndi gutuma umuntu ankunda kandi nta buzima isaha n'isaha napfa ati ibintu by'ingenzi narabigerageje ibindi byose ndabikora ati n'ubundi sinzabyara ntabwo nzashaka reka mpakanire Oli akomeze ubuzima bwe Madi ubwo yahise afata umwanzuro maze ahakanira urukundo Oli aramubwira tuzakomeza ubuzima bwawe nanjye nzakomeza ubwanjye uyu musore yagerageje kurwana ku rukundo rwabo ngo bagumane gusa Madi yari yafashe umwanzuro atuzakomeze ntabwo nshaka gukundana nawe Oli yahamagaye kenshi Madi umukobwa yanga kwitaba ubutumwa bwe bwose yanga kubusubiza uyu musore yaza handi bahuriraga ku kirahura kabura umukobwa Oli yanditse SMS amenyesha Madi uko bagiye kwimuka uyu mukobwa nayo ntiyayisubiza aba barinze bimuka umukobwa ataramusubiza aha ni naho Oli yabwiye Madi yuko nyina yatandukanye na se nyuma y'igihe se yaramaze ari umugabo mubi cyane mu rugo rwabo nyuma y'iminsi Madi asa nk'uwibagiwe byose ubuzima bwarakomeje ari mu rugo wenyine telefoni yarasonnye ikimara gusona umukobwa yari yitabye umuntu wari umuhamagaye yaramubwiye ati ni Madi tuvugana Madi yaramubwiye ati yego niwe uyu wari uhamagaye yahise abwira Madi ati ni Dr. Mirsa Francis muvugana ni njye wakurikiranaga ibizamini by'ubuzima bwawe ubushize ubwo wari hano nyuma yo kwitura hasi twakoze ibizamini bihagije dusanga ufite umubiri utihanganira cyane umwanda ariko ni indwara yoroheje icyo usabwa gusa ni ukwitaho no kwirinda ahantu hashobora kukwanduza
Madi asa nk'ushaka guca mu ijambo no muganga yahise amubwira ati muganga ndabizi mfite indwara yitwa SCID ubuzima bwanjye bwose nabumaze mu nzu ahubwo ndi umunyamahirwe kuba ntacyo nabaye muganga yaramusetse ati Madi ninde wakubwiye ko ufite SCID umuntu ninde iyo uza kuba ufite ubwo burwayi ntabwo ibintu byose wakoze wari kubikora wari kuba warapfuye umbabariye kuvuga iryo jambo umwana ahita yikanga ari nako ahita kupa yarangiza akagenda agashaka mu mpapuro zose asakama aho abarwayi n'indwara ya SCID gusa ntabwo abasha kuhabona yarongiye ahamagara n'umuganga ati none se muga niba ntarwaye SCID n'iki cyandeye kwitura hasi muri kiriya gihe muganga ati Madi wambwiye uko arumaze imyaka 18 utava mu nzu biranatangaje cyane ati rero igihe waviriye mu nzu wahise ujya hariya mu mazi urya ibiryo bya hariya ahantu ukora ibintu byose utari warigeze ukora urumva umuntu wese muzima abashobora kurwara ntabwo ari ikibazo cya SCID ni ikibazo cy'uko umubiri wawe urarwara ni nk'abandi bantu bose ku isi n'ibisanzwe Madi byaramurenze atangira kurira no gutitira afite ubwoba bwinshi yatangiye kwibaza ibibazo ubunduriye niwe mama wanjye yaba ariwe muntu wambyaye ese koko ibyo yambwiye byaba ari byo mu byukuri n'ikihe kintu cy'ukuri cyo kwizera uyu mukobwa yakomeje gushaka impapuro z'uburwayi bwe zose arazibura mama we yahise ahagera ati nibicyo uri gushaka uyu mwana bayatinye mama we cyane ahita asohoka mu nzu akiruka asanga wa munasi wa undi wa mbere Karra wa undi nyina aba yarirukanye mama Madi nawe ahita avugana n'umuganga maze muganga akamubwira byose uyu mubyeyi ahita atangira kurira ari nako ari ifoto y'umugabo we n'abana be bakiri babiri yatangiye kurira ubudahagarara uno mubyeyi ahita afata umuhanda ababizi yuko nta wundi muntu n'umwe Madi azi uvanyemo Karra ahangana niwe ahita yerekeza mama Madi araza maze akegera umukobwa we bose barimo bararira Madi abwira nyina ati imyaka yose y'ubuzima bwanjye ntabwo wakumva uburyo ubuzima bwanjye wabwangije ibyishimo wampujije inshuti ntagize imodoka ntize gutwara abantu ntabashije guhura nabo ibintu byose mama wampujije mama Madi amubwira agahinda yagize mu buzima ko kubura undi mwana we ndetse n'umugabo we yaramubwiye ati ubwo naburaga so nkabura na musaza wawe mu mpanuka maze mu gihe gito ya cyane nawe ukarwara ukaremba akomeza abwira uno mwana we ati mwana wanjye ndagukunda cyane kandi ntabwo nifuzaga kukubura ati rero ubwo muganga yambwiraga yuko urwaye indwara ijyanye n'ubudahangarwa buke cyane kuko SCID ni indwara idakunze kubaho kenshi kandi nari maze iminsi mbuza abantu babiri naratitiye cyane bituma numva yuko ufite icyo kibazo fata n'umwanzuro wo kukurinda bishoboka byose ariko nashyizemo imbaraga z'umurengera Madi yarabyumvise kuko nyina ni umudokteri ukomeye cyane ukunze kuvumbura indwara nyinshi abandi bantu benshi batanababazi yarabyumvise kuba nyina yaratekereje yuko umwana we afite SCID nyuma y'iminsi mike cyane abuze abandi bantu mu muryango we Madi yarabyumvise ibyo ariko kandi asaba mama yuko umuha umwanya maze akabanza akaba wenyine cyangwa se akabana na Karra ndetse na Rosa iminsi yakurikiye Madi yabayeho nk'abandi bakobwa bose basanzwe abaho yishimye aratembera ahantu ahura n'abantu mbega ubuzima buba nk'ubw'umuntu nyine uri mu kigero cy'imyaka ye umunsi umwe yaravuze ati byose uko byagenda nkwiriye kujya kureba Oli maze nawe nkamusaba imbabazi uburyo twatandukanye ntabwo bwari bukwiriye iki gihe Madi yafashe inzira maze yerekeza kuri library aho Oli yakundaga kuba ari nk'uko mu biganiro byabo bari baragiye babivugana Oli akimukubita amaso yaramwenyuye cyane maze bombi batangira kuganira uyu musore yabajije uno mukobwa ati urabizi neza yuko hano hantu uri ariho ugomba kuba uri Madi yahise abwira Oli ati umbabarire cyane ko ubushize twatandukanye navuze bye kandi umbabarire uburyo nagiye Oli ahitaza agahita ahobera uno mukobwa bombi baba bakumburanye cyane bahita bakomeza nyine kuganira Madi ati ahantu hose uri kuba naba mpari igihe cyose aho hantu nahanyaho kuri njye bongera guhoberana cyane bagakomeza ubuzima bundi bwose busigaye ari abakunzi kandi ari inshuti magara nguyu umusozo w'inkuru yacu y'urukundo ya none
inkuru ishingiye ku kanovo kitwa Everything Everything ku mwaka 2015 akanovo kandizwe n'umwanditsi witwa Nicolas Yoon aho niwe uri umuntu ukunda gusoma ushobora kukibonera aka kandi kanakirwemo filime nayo y'iryo zina yo mwaka 2017 aho nayo ari imwe muri filime nziza cyane z'urukundo wakoze cyane gufata n'umwanya wose warageze kubana natwe mu nkuru y'urukundo ya none turacyari kumwe no muzindi zitandukanye nyinshi kandi nziza aho nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine